nibaze ko umunsi wa mbere iminsi yose iragorana mu maekipe yose iyo utanguye umunsi wa mbere wakenye ashobora kuza rimwe bose kandi urabona ko klima yari mbi hatangwa yagwa imvura hariyo nk'abari bari mu ntara batarashika hariyo n'abandi bari bari ngaha hari n'abari i Burundi bataraza urumva no kubarindira ngo ntibashobora guskira ngo banyare ku munsi wa mbere bose babe bakwiye ngo bigenda bari ngaha hari n'abari i Burundi bataraza urumva no kubarindira ngo ntibashobora guskira ngo banyare ku munsi wa mbere bose babe bakwiye ngo bigenda ageneza ibintu bya administration ko zimwe no kubyinjiramo je abakenye baje ku kibuga ndabakoresha akazi kibanje no mu kibuga ibindi byo hanze ibyo nta nibyo ngira nkurikirana n'ibinyamakuru ndabisoma gake simbizi ibyo bibazo sinane byo kwika n'ubuyobozi ntiburambwira ati aribaza ibi nibi nibi ni ibintu bibazo bya administrative ibyo si bibazo bivena ni bibazo bya technique cyo tumwe byo atamwe mfise ngo kwitakaza kwaje nzo mukoresha ataje nawo nzo koresha abandi ibibazo biri hagati y'umukinyi n'ubuyobozi byose ngo ndakubyinjira mu cyane kuko basinye amasezerano byose narindi kandi amasezerano y'umukinyi ntayo mbanze simbanze ibyo bumvikanye simbizi ibyo washize mu ngiro n'ibyo atarashira mu ngiro ibyo rero ntabyo nkunda kubaza cyane kuko ushobora kubaza uyu akakubwira ibi wabaza uyu akakubwira ibi nicyo gituma atamwanda bitakaza kujyana nibaza yuko bibwiza kwa afekta kuko iminsi icumi dusigaje ni mike cyane ubwo ushobora kuba wategura amamatchi ya shampiyona ku bakinnyi bamaze hafi nk'ibyumweru bitatu bicaye umwanya ni muto ariko tuzogerageza kwiadapta bivuye n'umwanya muto dufise twapanze ko tugatangura ku wa mbere ariko gukora iminsi mikuru ku wa mbere tuca turabyihoza ejo twe twateguye yuko haba inama ariko ntiyabaye iki bakora abayobozi bamwe batabonetse ariko tudufata umwanzuro yuko uno munsi tubuza gutangura antreno ako programme yiste preview yuko tuzatangura antreno hanyuma amahirwe ko ubona bose ukibuga bakwiye ndibaza yuko tutabyicuza muri shampiyona resulti zoba nziza je personnellement ku mutwe wanje ibyo twumvikanye byose barabimpaye nta kintu na kimwe gusha kuri musaba nobona baroporusha nta na kimwe gahunda irahari gusa nuko hari ibyo tukirindiriye n'abakintu twiyo turavugana nabo turabe yuko twoshobora kumvikana nabo bashobora kuza nibanze cyane n'imbere no n'inyuma gato bakinnyi bamwe ntabwo baraza bakiri mu biruhuko kuko igihe cyo kutubwira igihe gitangira imyitozo batubwiye batinze bakinnyi bamwe na bamwe ntabwo baraboneka ariko iminsi iri imbere nk'ibi bitatu baba batangiye kuza hashize nk'iminsi nk'ibiri nta kidashoboka birashoboka kuko abakinnyi benshi turi kumwe n'abakinnyi n'ubundi bari basanzwe bakina n'umwaka ushize bari barimo barwana igikombe ndumva bishoboka nta kibazo yagenze nabi kuko ntabwo turi kure cyane amanota aregeranye retour rero twizeye ko aricyo tuzahindura tukabasha kugera ku byo tutagezeho muri ifaza ntabwo byabura birahari ibyo bagomba abakinnyi turategereje turebe icyo babikoraho kuko kuva twajya mu biruhuko na n'ubungubu ntabwo turagana n'ubuyobozi dutegereje kureba nimba hari icyo babihinduraho nko mu mupira w'amaguru ikibazo ntabwo cyapfa kubura ariko ndakeka naho haba biri ko bibona ko dukeneye gutangira faze retour kandi ntabwo faze retour iba yoroshye
ndakeke ko naho bari kubitekerezaho ko bagomba kugira icyo bakora kugira ngo nabakinnyi bashokoroka mu myitozo. Na kintu turavugana n'ubuyobozi ariko batubwiye tutagira imyitozo niyo mpamvu naje abakinnyi bakeya buriya n'abandi bazagenda baza bitewe n'uko umuntu yiyumva cyangwa ibibazo n'ibikemuka bagende baboneka ariko imyitozo y'abazaboneka bazaba bayikora nta kuri twabigenza. Nababwira nuko ekipi irahari n'abakinnyi bafite ubushake cyo basabwa no kutuba hafi bakaba n'ibyo bibazo bihari byabasha gukemuka kuko bafite ekipi nziza. Icyo nababwira nuko bakwegere ekipi muri fase retour kuko urumva shampiyona ari iminsi mike ngo itangire bakajya ibyo baganira n'abakinnyi bagafata ingamba z'i retour. Nari ndwaye ariko narwe match nyinshi nasigiye ni match imwe gusa ubu ngubu mbese neza nta kibazo.